amakuru yanyu muraho murakomeye nizere ko umeze neza n'imiryango yanyu nanjye ndaho ndashima imana nkuko bisanzwe ndi Chantal Hakiza mama w'abana batatu ndubatse ntuye muri Atlanta Amerika niho imana iturindiye ni muri eta ya Georgie Atlanta abantu benshi bamaze iminsi bambaza ntuye muyihe eta abantu benshi bashaka kumenya aho ntuye yego ntuye muri eta ya Georgie Atlanta muri Amerika niho ntuye ubwo abatuye hafi aho ngaho twaza booking appointment tukaganira abifuza kundeba maso ku maso turi kuganira atari kuri video gusa ndahari turavugana hanyuma nkakubwira uburyo tugomba guhura ubwo rero happy Monday wa mbere mwiza cyane Imana ikomeze kubana namwe narinje muri iki gitondo cyanone kiwacu cyo kuwa mbere murabizi yuko numunsi dusengera ingo zacu numunsi dusengera ingo zacu numunsi tujya imbere y'Imana tugatabaza kubwiko zacu reka mbabwira ikintu ikintu cyubaka cyubaka ingo kurusha ikindi cyo cyose kibaho kurusha na bya bindi bindi muhora mutekereza n'amasengesho n'amasengesho rero dufata amasengesho yo kwiriza ubusa no kuvuga ko mu gitondo turabyuka tugasenga hagati umunsi tugasenga hanyuma tugasoza amasengesho nyuma ya saa kumi n'ebyiri buri muntu afata amasengesho bitewe n'ahari ahuri ugendera ku masaha yanyu icyo ari ikingombwa ni ko ugomba kugira gute kwirwa utariye uri gusengera urugo rwawe ruzane ku Mana Imana yonyine niyo ishobora kukubakira Imana niyo ishobora kuguhindura uwo mugabo Imana niyo ishobora kuguhindura uwo mugore nta kindi gishobora kuba cyahindura uwo mwubakanye kuretse Imana n'ibikorwa byiza sibyo gusengera uwo mwubakanye gusengera umugore wawe gusengera umugabo wawe ukamutwikiriza amaraso ya Yesu Kristo ukirukana imyuka mibi yapfuma n'abaruzi ku buzima bwe ukirukana za karande ukirukana inyatsi ku buzima bwe kandi nawe ku giti cyawe wisengera kugira ngo Imana iguhindure ukigire wa mugabo uriya mugore yifuza Imana iguhindure ikugire uriya umugore mwiza Imana iguhindure kugira umugabo mwiza wa wundi wa mugore yifuza Imana iguhindure ikugire umugore mwiza wa mugabo uri burebe akamwishimira sibyo Imana byose irabikora Imana ishobora kuguhindura umuntu mubana ukumirwa wowe yige imbere sengera buri kimwe cyo cyose uzi kibangamiye urugo rwanyu ukizana imbere y'Imana kuri uyu munsi wo kuwa mbere niba utajya gufata ndakwinginze ngo ufate ubane natwe cyangwa ufate n'undi munsi nabyo ntacyo bitwaye icyangombwa ni kugomba gufata umunsi umwe mu cyumweru ukirwa imbere y'Imana utariye uri gusengera urugo rwawe Imana ikomeze kubampera umugisha ndabakunda cyane bye bye.